Hello friends, amazina yanjye ni Shema Brown. Nk'uko nabibasezeranyije, ndashaka kubigisha forex trading nifashishije strategy ebyiri arizo Smart Money Consult ndetse na Falcon Strategy. Izo strategy zombi amasomo ngiye kubaha mpereye ubu none akubiye muri izo strategy zombi. Aya masomo tuzagira amasomo guhera ku isomo rya mbere kugera ku isomo rya 23. Ndakeka bitazarambirana cyane. Amasupply turahera kuri demand. Iyi ni market structure, uko isoko rigenda, iyo riri kuzamuka. Ni ukuvuga ngo ahangaha isoko iyo rizamuka mubona ko rigenda rikora haya high, rikora na haya low. Ibintu muri supply and demand, iyo tugiye kureba ikintu twitaho, twita ku bintu bitatu. Icya mbere twitaho ni icyo bita inefficiency. Ni iki inefficiency? Tuzayireba kuri video yayo yihariye muri video zitaha. Ikintu cya mbere tubanza kureba ni inefficiency, ni uburyo market iba ni urugendo iba yakoze ituruka hasi kugira ngo ikore break of strike, kugira ngo ikore break. Tuvuge wenda hano ahangaha iba yarakoze break. Uru rugendo guturuka, iyi ni break of strike, reka mbishyireho kugira ngo bitaza kugorana kubyumva. Iyi ni break of strike yakoze. So noneho uru rugendo guturuka aha hasi kuri no higher low yakoze, ikaza ikamena hano hejuru. Urabona ko yahamenywe byoroshye cyane. Uru rugendo iba yarakoze nirwo twita inefficiency. Ni uru rugendo iba yaraturutse hasi igahita imena ino haya yaherukaga ahangaha. Urabibona, uru rugendo rero yakoze kugira ngo ihamene nirwo twita inefficiency. Iyo tugiye kureba gucuzinga supply cya demand, tubanza kureba ko urwo rugendo koko rwabayeho. Tuzafata umwanya muri video itaha, muri video zitaha, turebe inefficiency ku giti cyayo uko ikora. So, iyo tubonye inefficiency, ikindi kintu cya kabiri turahita tureba icyo bita break of strike. Murabona yuko isoko riri kugenda rikora break of strike. Ahangaha naho ryakoze break of strike, iyi nayo ni break of strike. Ubwo tumaze kubona ibintu bibiri tugenderaho tugiye gushaka supply cyangwa demand, tureba icyo bita inefficiency, tukareba n'icyo bita break of strike. Iyo tumaze kubona icyo bita break of structure, kuvuga ngo iyo tubonye break of structure tukabona inefficiency, duhita dushaka demand cyangwa se supply munsi y'aho inefficiency yatangiriye. Murabona hano hantu ryakoze
break of structure hamwe na inefficient siri itarigaruka hasi muri demand zone rimaze kuyikoramo rirongerera rirazamuka ku muvuduko munini riragenda rimena yaherukaga rirayimena uwo muvuduko ryaturukanye hasi rijya kumena hejuru niwo twabonye ko witwa inefficient siri ubwo rikimara kuhamena riba riyise rikora icyo bita break of structure turongera tugashaka demand hasi ariyo yiyi nanone isoko ryayigarutsemo riyitapingamo rimaze kuyitapingamo rirongera rizamukana umuvuduko uri hejuru riragenda rikora indi break of structure hano uri kubibona guys riza rikora indi break of structure hamwe na inefficient si uyu muvuduko ryaturukanye ahangaha hasi rihita riza rimena aha hejuru niwo twita inefficient si kirango murabibona turajya no muri live chat turebe icyo marketi ko marketi igenda ibikora ndakeka iki gishushanyo buri wese aracyumvise katurebe no mu isoko rimanuka uko biba bimeze isoko rimanuka nabwo nta biba birenze iyo wumvise kimwe ukisanisha no nimba wumvise iki gishushanyo kizamuka n'iki kimanuka kucyumva birakorohera ni ukuvuga ngo niba dusanze isoko rizamuka tubonye icyo tugenderaho dushaka demand tugiye no kureba mu isoko rimanuka supply wayibona gute ikintu cya mbere ureba iyo ugeze mu isoko ugasanga riramanuka uhita ureba ahantu hagiye habera break of structure ndetse na inefficient si twabonye ko ari urugendo isoko rikora rijya kumena higher high cyangwa se higher low mu isoko rimanuka nanone tukareba break of structure ya mbere yabereye ahangaha kirango murabibona break of structure hamwe na inefficient si urabona ko isoko ryaturutse hejuru riramanuka riba rimenye hano ku muvuduko munini cyane riraza riba rirahamenye iyi niyo bita inefficient si rikimara kuhamena duhita dushaka demand sorry supply aho hejuru isoko riri bugaruke gutapingamo before yuko kongera kujya gukora indi break of structure murabona yuko ryarazamutse ryaraje ryaturutse aha rirazamuka ritapingamo rihita ryongera riramanuka series rikora indi break of structure anga no kuvuga ngo isoko ukibona rikoze break of structure ndetse na inefficient si automatically rihita risiga
demand cyangwa se supply aho ngaho ryaturutse rijya gukora new break of structure. Ngo biragaragara neza cyane bikimara gukora break of structure ndetse ryayikoranye umuvuduko uri hejuru ihita ushaka indi supply hafi aho ngaho rizagaruka gukoramo kugira ngo ribone kujya gukora indi break of structure. Ubona ryaragarutse rihita pingamo rimaze kuyikoramo rirongera riza rikora indi break of structure ahangaha. Rikimara gukora break of structure ikintu uhita ureba urareba ukavuga ati se isoko rikoze break of structure ku muvuduko ri nyine ribishaka nyine ku muvuduko uri hejuru, iyo ryaturutse hejuru muri supply rigahita riza rikamena ahantu ryaturutse ku muvuduko uri hejuru rikaza rigakora break of structure urongera ukahashakira demand zone cyangwa se supply. Ngira ngo murabibona neza cyane ku gishushanyo cya mbere ni kuri habimeze mu isoko rizamuka, tureba ko habayeho break of structure kugira ngo dushake demand yacu. Tukareba ikindi turebaho, tureba inefficiency umuvuduko ryaturukanye hasi rijya gukora break of structure. Uwo muvuduko rero aho ryatangiriye riwukora niho duhita duca demand yacu cyangwa se supply, byanga byakunda isoko rirahagaruka kugira ngo rizongere ribone uko rijya gukora break of structure indi new break of structure. No mu isoko rimanuka nuko nguko biba bimeze. Ubwo tubonye ibintu bibiri, ikindi cya gatatu tugomba kurebaho ari nacyo cya nyuma kuri supply and demand. Ikindi cya gatatu turebaho ni icyo bita liquidity creation cyangwa se sweep. Tureba liquidity creation tukareba na liquidity sweep. Naho mbaheho urugero, iri ni isoko rizamuka. Ariko nanone rikamanuka rivunaguye. Twabonye ko isoko iyo rimaze gukora inefficient si rigakora break of structure duhita dushaka demand aho ryatangiriye rikora iyo inefficiency. Ni ukuvuga ngo iki gishushanyo ngiye kubaha amasegonda 30 kugira video itaza gutinda, hanyuma mwebwe ubwanyu mucemo demand demande namaze kuzibacira ntabwo byakunda, ahubwo reka twikomereze.
Hano habaye break of structure, tugiye kureba icyo bita liquidity creation ndetse na sweep. Hano habayeho break of structure nk'uko mubibona, ndetse na inefficiency guturuka hano kuzamuka, urabona ko ryazamukanye imbaraga rigahita rimena ya hayahay yaherukaga ihita riyimena. Iyi rero niyo twita inefficiency. Tukimara kubona break of structure tukabona na inefficiency, duhita dushaka demand, isoko rigomba kugarukamo kugira ngo ribone uko rizakora indi new break of structure. So murabona ko hano bitandukanye nuko twatangiye tubibona. Ahangaho isoko kugira ngo rigaruke muri demand yacu ryagarutse ryivunagura, kugira ngo muri kubibona uburyo ryajemo ryivunagura hano rigatapingamo hano, ryamara gukoramo rigahita rizamuka. Uku kuntu rero ryaje ryivunagura nibyo twita liquidity creation. Hanyuma iyo rimaze gukora izi liquidity creation rigakora muri demand, rihita ryongera rikazamukana umuvuduko rigakora indi new break of structure. Nako hahise habaho icyo bita new break of structure, habayeho break of structure, hanyuma ryahise rikora sweep kuri izi liquidity zose, izi liquidity ryahise rikora sweep, isoko rirazamuka nyine rihita rizikuramo rikora n'indi break of structure ku muvuduko uri hejuru cyane ariwo inefficiency. Ni ukuvuga ngo inefficiency mugomba kubifata mu mutwe, kuko muri videwo zizakurikira hari aho ntazajya mbisobanura neza, ubwo niba utari kubyumvira muri ino video, inefficiency niyo tuzadukoresha cyane. Ugomba kuyifata mu mutwe ukamenya icyo ari cyo, kuko ntago nzagomeza kuvuga ngo inefficiency ngo ni urugendo, ni uburyo isoko ryazamutse rikajya gukora break of structure ku muvuduko uri hejuru. Mumfashe mubifate kabisa, mubifate ndetse munabisubiramo cyane. Urabona isoko ryamanutse rikora liquidity, riragenda ritapinga muri demand, rimaze gutapinga muri demand zira liquidity rihita rizamuka rizikuramo. Ni ukuvuga zira liquidity aba ari abatrader batoya bagiye binjiramo hariya bashaka kumanura isoko, ariko nyine bo ntago baba babizi ko hari riri gukora biriya kugira ngo rikore muri demand rihite rizamuka, abo bari trader rikuremo izo stop loss zabo. Iyo utabizi rero uguma mu isoko uvuga ati iyi ni trend line, isoko riragomeza rigendereho rimanuke, ariko mu by'ukuri isoko rikora ibintu hari ikindi rikora ibintu hari ikindi rishaka gusobanura. So izi liquidity rero twebwe kubera ko tuba tubizi twirinda gufatiramo trade kugira ngo tudahomba amafaranga yacu. Urabona ko abagiye binjira kuri kariya trend line ryarazamutse rirabakubita riba ribakuyemo rikuramo stop loss zabo. So twebwe rero tuba tubireba, iyo isoko rimanuka gutya dufite demand yacu hasi, dutegereza ko rikora muri iyo demand, hanyuma ryamara gukora muri iyo demand tugashakamo confirmation tukinjira tukazamukana naryo. So ikindi abona ko ryarongeye rikora break of structure ariyo yabereye hano ahangaha, aha murabibona ndetse rikorana inefficiency turuka hano kuzamuka ni inefficiency. Icyo gihe duhita dushaka indi demand,
duhita dushaka indi demand hafi aho ngaho aho ryatangiriye rikora inefficiency, tukashakira demand isoko rigomba kugarukamo tukabona kuzamuka. Urabona ryarongeye rimanuka riri gukora trend line liquidity. Tuzavuga kuri liquidity ukwazo mu masomo ya liquidity. Ni isoko ryamanutse riri gukora trend line liquidity, no kuvuga ngo izi liquidity zose ni ahantu abatrader batoya baba bari kwinjirira kugira ngo bamanure isoko. Ariko twe tugomba gutradinga nk'ama banks, izi liquidity twebwe ntabwo tujya tuzifatiramo trade. Urabona ko isoko ryaramanutse riraza ritapinga muri demand, rimaze gukora muri demand rihita rizamukana umuvuduko uri hejuru cyane, murabibona. Rizamukana umuvuduko uri hejuru cyane rihita rikora n'icyo bita break off structure. Itari kora break of structure, ni ukuvuga ati baba trader bose bari binjiriye muri izi liquidity, izi ngizi stop loss yabo isoko ryayikuyemo barahomba. Iyo uri umu trader mutoya isoko ibingibi ntabwo uba ubizi, isoko riramanuka muri trend line nibyo, ariko kubera yuko uba utabizi uguma muzingo rirakomeza rimanuke, ako ryamara gukora muri demand cyangwa se supply rigahita rizamukana umuvuduko rigakuramo za stop loss zanyu mwese muba mwinjiriyemo hariya. Twebwe rero ntabwo tujya dutradinga liquidity, ahubwo dutegereza aho kwinjirira hanyaho, cyane ko tuba twarabyize tubizi. Ndatekereza ni ibintu bitatu tubonye kuri ku buryo ucozinga supply and demand. Ikintu cya mbere twabonye ko isoko banza kureba inefficiency, icya kabiri tubona ko nanone banza kwitegereza ko habayeho break of structure, icya gatatu nanone tubonye icyo bita liquidity creation ndetse na sweep. Sweep ni kuno kuntu isoko riba ryaje rimanuka muri trend line ryangiza rigahita rizamukana imbaraga rigakuramo za stop loss zose, iyo niyo bita sweep. Tujye no ku isoko rimanuka, ako iyo wumvishe igishushanyo kimwe n'ikindi ntabwo bigorana kubyumva. Bibutsa ko turi bujye no muri chat tukareba uko biba bimeze. Inefficiency turi kuyibona, inefficiency ngiyi. Break of structure ari cyo kintu cya kabiri tureba, irahari ngiyi.
kandi twabonye ko iyo tumaze kubona inefficiency, ikindi kintu cya kabiri turebaho ni break of structure, ini inefficiency. Urabona ko isoko ryaturutse hejuru rimanukana imbaraga rihita rikora break of structure. Duhita dushaka demand mo hano hejuru aho ryatangiye rikora inefficiency, dushakamo supply. Urabona ko isoko ryazamutse riri gukora trend line liquidity. Ryazamutse riri gukora trend line liquidity. Kandi izi trend line liquidity ntabwo tujya tuzishakiramo entry, ntabwo tujya tuzishakiramo confirmation entry, ahubwo kuko tuba dufite supply yacu cyangwa se demand dutegereza ko isoko riyigeramo, akaba aribwo dushaka confirmation yo kugendana isoko mu cyerekezo cyacyo. Ubona ko ryarazamutse rikora muri supply, rimaze gukora muri supply, baba trader batoya bagiye bafatira isoko muri izi liquidity, bizeye yuko iyo trend line yabo ikomeye ari bugomeze kuyizamukiraho. Siko byabagendekeye, isoko ryahise riza bam ribakuramo. Rikimara kubakuramo ryabakuyemo n'umuvuduko uri hejuru ariwo inefficient, si rihita riza rikora indi new break of structure. Ryaraje rihita rikora indi break of structure. So dufite break of structure nanone tukagirana inefficiency ituruka hano kuza, urabona ko ryazanye umuvuduko rihita rikora break of structure. Ukibona new break of structure uhita ushaka supply hejuru aho inefficiency yatangiriye. Tuzagenda tubireba neza mu mavideo azakurikira. Hano tuhafite indi supply nanone ryarazamutse ariko rizamuka riri gukora iki, icyo twita liquidity creation, cyangwa murabibona ryazamutse muri liquidity iri mu bwoko bwa trend line. Rikimara gukora muri supply zone yacu ryahise rimanukana imbaraga, ba bantu bagiye binjiramo hano muri izi liquidity muri no trend line, ama stop loss yayo yabo isoko riba riyakuyemo. Rimanukana umuvuduko riraza rikora indi new break of structure. Rihita rikora indi break of structure. Ni ukuvuga ngo tubonye ibintu bitatu. Ibi bintu rero ubifate mu mutwe igihe cyose, nibyo uzifashisha ugiye gushaka demand cyangwa supply biri valid. Nizere yuko mwabyumvishe, kaduhure muri chat turebe uko biba bimeze. Guys, ni ukuvuga ngo ahangaha tugiye muri chat tugiye kureba uko supply cyangwa se demand uko isoko rigenda ribishushanya. Ahangaha ni muri chat ya Euro USD 4 hour. Ni ukuvuga ngo mu gihe ugeze mu isoko ugasanga isoko riri kumanuka uku nguku, ariko ngiye gutangira ku rugero rw'isoko rizamuka. So ni ukuvuga ngo ahangaha tugeze tugiye kumakinga higher low iheruka, tunamakinge na low low iheruka kugira ngo dutegereze ko habaho break of structure, kugira ngo tubone gufata icyemezo cy'ibyo tugomba gukora bitewe n'ibyo abasobanuriye haruguru kuba twatangiranye iyi video.
anga anda makinga hayalo iheruka ni ingiye makinge naruro iheruka nabona ko ari hano isoko ririmo kurenjingiramo hano hagati y'imirongo turebe ibyo rigiye gukora urabona ko isoko riri muri range kandi ahangaha ntago nta kintu na kimwe uba wemerewe gukora ahubwo utegereza ko habaho break of structure kugira ngo ubashe gufata umwanzuro w'ibyo ugomba gukora already urabona ko isoko rikoze break of structure ikintu uhita wibaza bwa mbere iyo rikoze break of structure kambishyireho mubirebe kugira ngo murusheho gusobanukirwa iyi ni break of structure isoko rikoze iyi ni break of structure ngira ngo biragaragara isoko rihise rimena ya hayiro yaherukaga twabonye yuko isoko iyo rimenywe iyo rikoze break of structure duhita tureba inefficiency ahantu isoko ryaturutse n'imbaraga rigahita rimena rigahita rikora break of structure ni ukuvuga ngo ahangaha ahangaha ryaturutse hano kuri iyi candlestick ifite wiki rifite imbaraga rirazamuka ndamakinga ino wiki kubera yuko iriya wiki niyo ibaye demand yacu nzabasobanurira impamvu wiki ariyo ihinduka demand mu masomo yacu ari imbere nabyo tuzabyiga kuvuga ngo iyi ngiyi ihinduka demand wiki y'ikandostik ihindutse demand hanyuma iyo tumaze kubona demand yacu twabonye ko habaye break of structure tubona inefficiency dufite na demand zone yacu icyo gihe ikintu dukora tugategereza igihe icyo ari cyo cyose byadusaba turategereza isoko rikazagaruka muri demand yacu tukabona kuba twahashakira opportunity zo kurigura cyangwa se kurigurisha urabona ko isoko riramanutse ritapinga muri demand yacu rikimara gukoramo rirazamuka reka turebe ubona ko isoko riracyarimo hano ariko dutegereje yuko rizongera gukora indi break of structure kuvuga ngo nirimena ino hayi iheruka iraba rikoze break of structure turahita twongera turebe inefficiency aho yatangiriye hanyuma tuhashake demand nanone tuzategereze ko isoko rihagaruka tukongera tugakomezana naryo mu cyerekezo cy'isoko urabona ko rirabikoze rikoze indi break of structure nayo reka nyishushanye ubona ko rikoze indi break of structure hanyuma tugiye guhita tureba aho inefficiency yatangiriye
ni ukuvuga ngo ahantu inefficiency yatangiriye ni ahangaha. Dukoresha iriya wiki, ariko aka kanya ntiwahita usobanukirwa impamvu makinga iriya wiki, ariko nabyo tuzabyiga, muzabisobanukirwa. Uriya murizo wa candlestick niwo dukoresha dushaka demande. Tegereze turebe. Murabona ko isoko rirongeye rikora break of structure ahangaha. Ariko nubwo rikoze break of structure, riyikoze ritigeze rigaruka hehe muri ino demande yacu. Icyo gihe rero nabwo tuzakomeza dutegereze ko isoko rizagaruka muri demande yacu. Ni ukuvuga ngo iyo rigarutse rigakora break of structure ritabanje gukora muri demande yacu, icyo gihe ahantu rigarukiye haba ari muri liquidity. Kuvuga ngo ahangaha hari liquidity. Liquidity ntabwo mwahita muyimenya aka kanya, ariko liquidity nayo tuzakora isomo rivuga kuri liquidity gusa, nabyo muzabisobanukirwa. Kuvuga ngo turakomeza twihangane dutegereze ko isoko rizamanuka muri no demand, tukabona kongera kuzamukana naryo. Tegereze turebe isoko riri kubaka liquidity, ariko murabona ko liquidity zivuyemo rigatapinga muri demande yacu. Kadutegereze turebe icyo isoko rirakora. Kuvuga ngo isoko niryongera kumena ino haya hayi iheruka, tuzahita dushaka demandi. Agaruka tukaba twakomezanya naryo. Sorry. Murabona yuko isoko rirahamenywe. Iyo rihamenywe riba rikoze break of structure nkuko twabibonye. Nta break of structure cyangwa se inefficiency nta kiba cyabaye. Ahangaha duhita tureba ahantu isoko ryaturukanye umuvuduko rigahita rimena rigakora break of structure. Ni ukuvuga ngo guturuka ahangaha kugera ahangaha ntago hibe hari harimo candlestick ntoya, hari harimo candlestick ntoya cyane ku buryo nta ntege zari zifite zo kumena ino haya hayi yaherukaga.
kuvuga ngo ahantu isoko ryagiriye imbaraga zatumye rimena ino hayahayirwa ari byo twabonye ryahise rikora break of structure ahantu byaturutse ni kuri ino candlestick ndayimakinga yose kugira ngo mubashe kuyibona neza. Ni ukuvuga ngo ahantu isoko ryaturutse rifite imbaraga rigahita rimena ni ahangaha kuri ino candlestick, ni nayo duhita tumakinga tukagira demande. Kugira ngo biri kugaragara neza iriya candlestick yari niyo yari ifite imbaraga, hanyuma niyayikurikiye izifite imbaraga zirenze ihita ikorana break of strike. Icyo gihe rero ino candlestick yaherukaga byatangiriyeho bifite imbaraga niyo tumakinga tukayigira demande. Hanyuma izi ni liquidity, isomo rya liquidity nababwiye ko tuzaryiga ukwaryo kugira ngo muzarusheho kurisobanukirwa. Izi ni liquidity zo mu bwoko bwa Ecolows. Kandi twabonye yuko tutajya dutradingira isoko riri muri liquidity, ahubwo dutegereza ko rigaruka muri zone yacu kugira ngo tubashe kuba twakomezanya naryo mu cyerekezo ririmo. Urabona ko abantu binjiraga hariya stop loss zabo zavuyemo, hanyuma isoko rikora muri demand ribona guhita ryazamuka. Ndi kurenjingiramo hano kandi tegereze turebe. Finally isoko ryaraje ntiryayikozemo neza, ariko reka dutegereze turebe. Gusa ntabwo riduha amahirwe afatika buri gihe ijana ku ijana, reka turebe yuko ryagaruka gukoramo. Ubwo nirimena hariya hejuru riraba rikoze break of structure nanone, nuko turongera dushake indi new demand zone. Already isoko rihise rikora indi break of structure, ariko ahangaha hasi murabona yuko nubwo ritagezemo ariko ryatanze confirmation, ni ukuvuga ugiye muri lower time frame nk'iminota 15 cyangwa se umunota umwe wasanga harabonetsemo confirmation. Iyo rero ubizi byanga byakunda ntabwo rigucika uzamukana naryo. Twagiye ahangaha rikoze indi break of structure, isoko ririmo rirarenjingiramo hariya hagati ya demand n'uriya murongo wo hejuru. Finally rikoze muri demand yacu, urabona ko riryamaze gukoramo already. Angana naho murabona ko rihise rikora indi break of structure, ariko mureke turebe no ku isoko rimanuka uko biba byifashe.
ndakeka ku isoko riri kuzamuka, umuntu uwo ari we wese urigezemo yabasha kumenya uko yabona demand zone uko biba byifashe. Ndakeka buri wese isoko rizamuka yabasha gucamo demand, gushakamo demand. Nk'uko twabibonye rero, iyo dusanze market yacu imeze uko, turabanza tukamakinga. Haya low na high na low. Gusa iri soko ryazamukaga, ariko kadutegereze ko haza kubaho change of character, tukabona sign yo kuba twajya down trend, hanyuma tubone kuba twatangira kumanukana naryo. Tubona isoko riri muri range, dutegereje ko hamwe muri iyi mirongo hameneka, ariko twe turifuza ko ryamenekera hasi kugira ngo ribe rikoze change of character, dushake opportunity zo kuba twakomezanya naryo mu cyerekezo cyo kujya hasi. Kuvuga ngo aha sinameneka riraba rikoze change of character, turahita dushaka supply tuza gukomeza kumanukiramo mu gihe ryaba riyigarutseho. Alrighty, hano rirahamenywe, rihinduye icyerekezo, rigiye muri downtrend, ryari uptrend ariko hano rihinduye icyerekezo rigiye downtrend. Tuziga kuri change of character ukwayo, ariko ubu ngubu turi kubanza kumenya supply and demand bya nyabyo uko umuntu yabibona. Nkuko nabibabwiye rero, hariya iyo rimenye low cyangwa se low high, riba rikoze break of structure. Kuvuga ngo hano rikoze break of structure, tugiye guhita tureba ahantu inefficient C yatangiriye, hanyuma tuhamarking, tuhashake demand supply, hanyuma dutegereze ko isoko ryazagaruka, tukaba twahashakira opportunity zo kukomeza kumanukana naryo. Inefficient C nk'uko mubibona yatangiriye aha ngaha. Ni nawe mita makinga nagira supply, urabona ko hariya hari big candle nyine nini igaragaza ko ariho isoko ryatangiriye rimanuka cyane kugira ngo rikore break of structure. Ni naho mise makinga nagira supply, reka turebe ko rizahagaruka, hanyuma tukaba twashakira opportunity zo kuba twakomezanya naryo tukamanukana naryo. Urabona ko isoko rikubise yo week rirongera riragaruka. Ni kuvuga ngo ikintu tugiye gutegereza, turategereza yuko ino rolo imeneka, niramuka candlestick niramuka ije igafungira munsi y'uyu murongo ari candlestick yuzuye, turahita dushaka indi supply zone yo guseringiramo, tugakomeza tukamanukana n'isoko. Ni kuvuga ngo aha ngaha ubona ryakubise week hano hasi kuri uyu murongo, iyi week ntago tuyibara nka break of structure,
tuzabyiga nabyo muzabyiga. Kuvuga ngo tubona ko habayeho break of structure ari uko candlestick ifungiye munsi y'uriya murongo ifite body iyo ari wiki, ntago aba ari break of structure cyangwa se change of character. Ubona isoko riri kurenjingiramo hano, ariko already ryamaze gukora muri supply zone yacu, dutegereje ko habaho indi break of structure tugashaka indi supply zone yo kuba twamanukiramo. Murabona ko hahise habaho break of structure, candlestick yafungiye munsi ya wa murongo. Icyo gihe duhita tureba aho inefficiency yatangiriye, tukashaka indi supply tugomba gutegereza twihanganye, isoko rikazayigarukamo tukaba twamanukana naryo. Kuvuga ngo inefficiency ahantu yatangiriye nahangaha. Ino candlestick niho byatangiriye bifite imbaraga, biraza biramena. Aha niho isoko ryatangiriye rifite imbaraga rikaza rigahita rikora break of structure, ari naho duhita dushakira supply. Dutegereze turebe. Urabona ko isoko nanone riri kugerageza gukoramo ariko ntirikoremo neza. Gusa hariya iyo wize n'uwiga aya masomo yose nabateguriye, ukayiga neza ukayafata, hariya naho ntihazajya hagucika, uzajya ujya muri lower time frame urebeyo confirmation, change of character cyangwa se n'izindi tuziga, hanyuma uyo wafata trade ntigucike. Gusa urabona yuko rikozemo rihita rimanuka, kature ko rikora break of structure. Urabona ndaje ariko ubu mvangiye kabisa. Oya sa ubuvuze ndi ubuvuze kandi ndi kwikorera video nacyo ndaje. Urabona ko break of structure irabaye, tugiye kongera tureba hano inefficiency yatangiriye, tuhashake demand tuzongera kumanukiramo. Ini break of structure hanyuma ahantu isoko ryatangiriye rimanuka rigahita rikora break of structure ndetse rikamanukana umuvuduko mwinshi, naho duhita dushaka supply. Kuvuga ngo iyi candlestick niyo tumakinga, kuko niho isoko ryaturutse rifite imbaraga rigahita rikora indi new break of structure. Turayimakinga tutegereze ko rigarukamo, hanyuma twongere tumanukane naryo. Murabona yuko rikozemo ariko nanone rikora muri ya supply
yacu yo hejuru neza, rikimara gukoramo rirongera riramanuka. Turategereza ko ino roro yacu nayo imeneka, hakaba habayo break of structure, tukongera tugashaka dima, tukongera tugashaka supply zone. Iyo harenzeho week ntago biba byakaba break of structure. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu break of structure nibwibaye, kubera yuko candlestick yafungiye hasi ifite body. Cyangwa muri kubibona. Ibi bintu ubyige neza, ubimenye, ubimasteringe, ndetse ukore n'ama back test muri chat zawe, urebe uko bikora. Ndakeka ubu ngubu umuntu twatangiranye ino video, umuntu twayitangiranye ndakeka yajya muri market akabonamo supply, mu gihe isoko riri kumanuka akaba azi gushaka supply ya nyayo, ndetse akaba yanashaka demand ya nyayo mu gihe isoko riri kuzamuka. Reka duhure mu yindi video itaha. Kore subscribe niba ubona aya masomo hari ikintu azagufasha.